meze neza, wowe biriwe neza? Nanjye ndaho ndakomeye. Weekend ugiye kwitangirana umutuzo? Weekend se? Weekend urebye ntari bigewe iyo ndi guhumeka, wa mugani wawe mbona ndi bugira icyo nshyira ku munwa ngashyira imbere y'ishati, niko njya numva abantu bavuga. Banumva nta kibazo kindi cyihariye, ntanarwaye muri famille ntacyo pankomeye. Ndi nuko ikiremwa muntu uburyo duteye dukenera byinshi. Ariko wariye wanyweye ufite naho kuryama nta bibazo, ibintu aba ari mabi. Ariko kuko turemye muri kamere y'impungenge, nyuma yo kurya no kuryama no kuba wabonye n'ibyo kwambara, umuntu yibaza ngo ejo bizagenda gute, ugahangayikira kugira inzu yawe bwite nimba uba mu yukodesha, cyangwa ugahangayikira kugira inziza kuyirusha. Ukabonye imodoka ni déplacement, ukahita utekereza irenze iyo ngiyo ufite, cyangwa ugatekereza ebyiri, waba ufite inkweto ebyiri, ushaka eshatu, ushaka enye. Bituma nyine dukomeza gustrugglinga, nuko kamere imeze. Ubwo ni ikikwereka nyine ko kamere muntu uko duteye ntabwo tujya tunyurwa ubundi muri rusange. Uretse ko kunyurwa nanone kunyurwa bamwe babyita byiza, abandi bakabyita bibi. Ariko icyo nzi nuko nta mukire unyurwa, cyangwa se muri kamere yawe harimo kunyurwa udashobora kuba umukire. Harimo kunyurwa ngo ntiwakira, ariko ntabwo wakira. Hakaba n'abandi bantu benshi twakennye cyangwa bakennye bivuye ku nyigisho z'amadini. Hari abanyamadini baje batubwiriza ko kujya mu ijuru k'umukire bingana n'uko ingamiya yanyura mu zuru ry'urushinge, bisa nk'ibidashoboka. Yasigawe nose bakatubwiriza ibyo guta ibyo dukurikira byose ngo dukurikire Imana. Ariko rero nanone njye mbona ibicumuro byo mu bukene ari byo biba byinshi kurusha buriya n'ibyo mu bukene. Sinzi uburyo nabigereranya, kuko buriya amakuru yo mu bukire yo ni umuntu uzakweshya akazi ubuzima bw'abakire kuri izi level zacu azaba abeshya. Tumenya ibyo bashatse ko tumenya. Buriya abantu bamenya nk'ubuzima bw'abakire nyakuri ba Epstein File, mvurange Epstein File. Epstein n'umugore we Maxwell. Buriya bazi ubuzima bw'abakire kubera ari amabanga yabo, abandi banashaka kumenya neza ubuzima bw'abakire. Naba managers b'amahoteli, n'andi bantu bagira aho bahurira n'ibintu by'amafaranga cyane. Ntabwo ari buri muntu. Buriya abantu bazi ubuzima bw'abakire, ko kimwe mu bintu bya mbere biranga abakire ni uguproteja ubukire bwabo ndetse n'amazina bari yatashe kuri ubwo bukire. Ibyo bituma rero byinshi tubamenya hari ibyo bashatse kutwereka. Byinshi mu byo tumenya ku bakire nibyo kandi ntabwo ubuzima bwabo ari ibintu bisomeka. Abantu bakira bitandukanye. Hari abantu bakizwa n'intambara, shoza intambara, hari abakirira mu gusoza intambara, burya intambara zarangijwemo. Hari abakizwa n'ibintu binyuze mu muco, hari abakizwa n'ubujura. Leta zigira politike zo kurwanya bimukira, undi akakizwa no izo zigatanga ibiraka, umuntu akabikiramo, undi agakizwa no kubacuruza. Haba hari ibintu byinshi cyane. Reka dukubite tubangura rero, twigendere duhere hano mu Rwanda tuganiriza abantu. Depite Ikitegetse Venuste yeguye. Inteko Ishinga Amategeko yatangaje ko Ikitegetse Venuste wari umudepite yandikiye perezida w'umutwe w'abadepite amumenyesha ubwegure bwe ku mpamvu ze bwite. Ikitegetse yari umudepite ubarizwa muri komisiyo ishinzwe kugenzura uko ingengo y'imari ya leta itegurwa, ikoreshwa n'uko umutungo wa leta ucungwa. Yari umudepite ubarizwa mu muryango wa FPR Inkotanyi watowe ahagarariye urubyiruko. Vice Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ushinzwe imari n'ubutegetsi Sheikh Musa Fazil Harerimana, ubwo yabazwaga na igihe impamvu z'ubwegure bwa Ikitegetse, yagize ati yatubwiye ko ari impamvu ze bwite, keretse mwe mucukumbuye mukamenya izo arizo. Hari umwe mu badepite wabwiye iki kinyamakuru ko ikibazo cya Ikitegetse gishobora kuba gifitanye isano n'imyitwarire itari myiza, nubwo atigeze agaragaza iyo myitwarire iyo ariyo. Ubwo yarabajijwe niba yabazi impamvu yatumye depite Ikitegetse yegura ku nshingano ze, yahise asubiza ati yewe sinabimenya pe, barimo kuvuga ko ngo imyitwarire ariko nta byinshi ndamenya. Yakomeje agaragaza ko biba bibabaje kubona umuntu ashobora guhabwa amahirwe yo gukorera igihugu mu nshingano zinyuranye, ariko akatera inyoni.
Yves inkuru urayumvise baragira uyu mudepite mu mpamvu atanga kwegura kwe ni impamvu azitize bwite nize bwite ariko impamvu najya nemera abayobozi bacu bakwiriye kwiga no kutwubaha mu nshingano barimo baba bahembwa imisoro yacu uko ntawe uraza kwiyamamaza tubwira kaje yiyamamaza ku mpamvu ze bwite none tubwira ati njye ku mpamvu zanjye bwite nshaka kubayobora nta nizo mbabwiye kandi mu ntore nta n'ukwiriye kwegura yumva ko nta burenganzira dufite kumenya ahagiye most of these guys baba begujwe cyangwa birukanwe ariko bakaza kudukiniraho no kutubeshya ko hari impamvu zabo bwite ubwo utekereza ko yaba yegujwe se ahubwo yahambirijwe none se depite mugenzi we uri kumvamo aho ngaho iyo nkuru yagiye n'ibikoresho Sheikh Musa Fazil ni umusiniya ni umuntu mukuru cyane akubwira ati yavuze ko ari impamvu ze bwite keretse mwe mucukumbuye mujye gucukumbura gende mu kore research mu magambo make ari kubwira umunyamakuru ngo bishobora no kuba birenze kwitwa impamvu ze bwite hari ibindi bintu bihari ariko ntabwo nshaka kubikubwira cyangwa se ndi mu mwanya mwiza wo kubikubwira ariko ubishatse wabimenya mu magambo make nicyo yabwiye umunyamakuru uyu mudepite wa kabiri wabwiye ikinyamakuru igihe ko zishobora kuba impamvu z'imyitwarire hari amakuru azi cyangwa se afite kuko barabana mu nteko ishinga amategeko y'imyitwarire idahwitse cyangwa se ipfuye inapfapfanye ya depite wavuyemo yego muri kubyumva se siko yabwiye igihe niko yabwiye igihe ndabyumva none si ibyo bigahuriraho n'impamvu ze bwite wowe uravuga ko wibwiye ku mpamvu zawe bwite uwo mukorana avuga ati bifitanye isano n'imyitwarire impamvu zawe bwite zirakweguza ubundi se kuki inteko ishinga amategeko ubundi ntiyakagitangaje ubundi cyatumye yegura mu by'ukuri ibyo ndi kukubwira hari igihe abantu bashobora kuguhatira kwegura sibyo cyangwa bakakubwira ngo egura ariko igihe hari depite weguye cyangwa se turi kuganiraho imyitwarire ye muri iyi minsi ntabwo yavugwagaho rumwe nk'uko mugenzi we abihamiriza igitangazamakuru igihe amakuru aravuga ko yari mu myitwarire ngana amajipo ubwo akagira gutya akavuga iti reka ndebe noneho ngana amajipo ku kabarore kandi igana mu bantu bakiri bato cyane ku rwego hari n'abakeka ibyazamo ibyaha bamwe bita baribu ni amakuru averifiye nahawe n'umuntu ukurikiranira hafi ibibera mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ubwo twakitega ko nyuma y'ubwegure bwe hashobora kuzamo inzego zimukurikiranaho ibyo bintu yego none si ibyo bibaye nyuma uragaruka ukabwira abantu ngo impamvu zawe bwite oya aba bantu bitwa intumwa za rubanda ariko njya numva biyita si byo ntabwo rubanda yabatumye gusinda ngo banatware basinze ntabwo rubanda yabatumye mu majipo iyo rubanda bitirirwa cyangwa biyitirira yabatumye kuyicurira amategeko ayifasha kubaho neza kurenza uko ibayeho none yabatumye kubacekingira efficiency ya guverinoma ibyo kwegura ku mpamvu ze bwite byihorere ntabihari kandi buri gisekeje sinzi nyine ikintu gihari kuko urabizi ko abayobozi bacu barahishirana n'umukuru w'igihugu yigeze kubivuga ariko nubireba mu nteko ni nk'umuyobozi wa kane uvuyemo mu gihe kigufi ku mpamvu zitavugwaho rumwe by'umwihariko umwaka w'ibyago mu badepite bamwe bambwiye ko ngo zari ingaruka za kovide wari 2022 twabonye umudepite witwa Mbonimpaga Mariyeri nibaza ko hanabaye umwarimu muri icupa rimuvana avana icupa mu igazi ya Ricintege naryo rimuvana mu nteko yaje gufata icyemezo cyo kuvuga ko aretse inzoga ndavuze ngo yafashe icyemezo cyo kuvuga ko aretse inzoga ntabwo mvuze ngo yafashe icyemezo cyo kureka inzoga
ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Nzi ibyo yavuze ariko ibyo yakoze ntabyo nzi. Ibyo ntabyo wabonye? Nzi ibyo yavuze, anabyandikamo igitabo. Yari umwe. Icyo gihe hari uwitwa Kamanzi Ernest, nawe yari umudepite, nawe yavuyemo mu buryo busa gutyo, ndetse n'uwitwa Jean Pierre Celestin. Kamanzi banze rero yari uhagarariye urubyiruko n'ubundi mu bihe byegeranye cyane. Uyu nguyu yarahagarariye urubyiruko, abo bombi. Ariko ubwo mwanya wo ntiwaba urimo ka kidogo ugoranyamo ukuntu? Umwanya uhagarariye urubyiruko si ugoye gute? Kuba nimba hari ikintu kitagoye no kuba umudepite. Umudepite no mu nshinga amategeko nk'iy'u Rwanda. Sinjya nkubwira ngo ntabwo nkaze, nanjye nabishobora. Nta kibazo kibirimo, biroroshye. Ni ukujera hanze y'ikibuga gusa, mu kibuga nta kibazo, nta sinabyaye. Mu kibuga bakina niyo cyaba kimeze nk'icya football, bakina kibimeze nka netball, ntabwo ukoranaho. Inteko ishinga amategeko yacu ntabwo abantu basigana ibyunzwe, ntabwo barwana, ntabwo bashwana, ibintu abarimo amararaye. Iyo nteko yacu ni uko nguko imeze, ntabwo rero bigoye. Noneho urubyiruko si urahuriraho n'ibibazo uretse ibyo wakitera. Aba bose nkubwiye ntawe urimo asohotse mu nteko kubera igitekerezo yatangiye mu nteko kikakirwa nabi cyangwa se ibindi mitwarire mu nteko. Most of them ni hanze y'inteko ishinga amategeko. Ariko se hanze y'inteko ishinga amategeko, igihe ndibaza niba unywa iryo nzoga yive uri umudepite cyangwa se njye nzimwe, ariko inshingano zanjye nga performinga neza, ubundi ibyo byo bihinduka hatari n'ibyaha, bakagufata wasinze mu gicuku kandi utwaye, ubwo inshingano zawe waziperforminze neza ute? Ariko amasaha y'akazi uba wakoze neza iyo bagufashe mu gicuku, nibaza ko nyine aho ni nyuma y'akazi. Ibyo biri mu bibazo tujya dutunga mu batutegeka, bamwe muri bo usanga babwiriza ivanjiri batemera. Biri mu byago tujye tugira. Bamwe mu bayobozi ugasanga ibyo avuga ntibihura no kwemera kwe. Wowe uri umudepite, uri mu batoye itegeko ry'uko gutwara abasinze bigize icyaha, cyangwa se byatowe aho ukorera, uri mu gihugu kimeze gutyo, cyesanse kubimenya no kurenza undi uwo ari we wese. Byarangira bakagufata utwara wasinze, warangiza ngo amasaha y'akazi ntaba aragera. Erega buriya hari ibintu utazi. Uri umunyamakuru kuri BNB Kigali FM, uri no muri karitsiye iwanyu uri umunyamakuru, uri Batista w'umunyamakuru, na depite n'umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ari no muri karitsiye iwabo ni depite. Ariko abadepite ku buryo se kuba depite cyangwa kuba umunyamakuru byakubuza kwinywera ku kamanyinya wenda urakanywa, ariko gute? Ndaguha urugero. Uri umunyamakuru, ufite ikiganiro kuri radiyo saa 12 za mu gitondo, saa 9 cyangwa se saa 8 z'ijoro uri mu kabari. Uza kuduta ku bushobozi kumwemerera ibyiza gutanga afite ikosa? Urumva ushobora kuduta, ariko banza urebe nyine, urebe ibyo yakoze uwo muntu, urebe ibyo akora. Ese araproduce ibyo n'ibintu bigiye bitagize icyaha, sibyo? Wenda aho naryama amazuke, umunyamakuru waza kuri kamera none yawe yavuye mu kabari direct akabanza karumva akahita aza kuri kamera. Can you believe in what he does? Can you? Aho ngaho ntabwo wabyizera. None se si ikibazo cy'uko aba yataye ubwonko nyine ko nese depite wanyweye ari depite agatwara imodoka, hari umuntu uri muri we icyo gihe abikora nyine. Ubundi wumva ikosa rihinduka kuba wanyoye gutyo ukajya gutwara imodoka, ari kumwe nta kazi aba yishe, aba yakishe cyane, akazi kapfuye. Kuko ya modoka ntabwo uyirimo ariga Mariye mbonimo, uri muri ya modoka ni depite, naho bitandukanira, kaba kapfuye. Simply nuko njye mbona tuva ku ngingo nka solution, birakwiriye ko abantu bareba abakora vetting, abatoranya ngo abantu bagiye kujya mu nshingano za rubanda, bongeremo ikintu cya meritocracy. Abantu bagiye bazamo par merit, babihataniye, inzira zinjiramo zifungane, bizajya bituma n'umuntu uri yabiha agaciro, amenya impamvu ariyo. Icya kabiri bashyiremo uruviri. Abayobozi bakwiriye ko bubaha kandi batinya abayoborwa.
ariko hari uburyo abantu bitwara ukabona nta kintu bitwaye iminsi irahari uyu nguyu nawe ibye tuzabimenya vuba